network idushoboza kugera ku rwego rw'Imana yatuvuzeho duhagarara ku munara witwa kwizera. Koko ibyo yaba warabibwiwe, waba warahishuriwe, waba wari inzozi, inzira zose Imana yaciyemo kugwisezerana. Reka nkubwire kandi mene data, ubuhanuzi ku buzima bwawe, ubuhanuzi bwuzuye bugomba kuba bufite ibintu bitatu bikomeye. Haleluya. Message y'ubuhanuzi iyo umuntu rero ategera isezerano, hari indangagaciro zimuranga, kuko Imana ntiyaguha isezerano. Niyo umuntu akubwiye ngo nzagukorera iki, bigusaba guhura inshuti, none se ubaye umwanzi we yagisohoza. Hari indangagaciro zituranga. Indangagaciro ya mbere iranga umuntu utegera isezerano, bakunzi bahori Kanani TV, turanezerewe kandi ko Imana twongeye uyu munsi kugira ngo dusubire kuganira namwe, kandi turanezerewe nuko twaronse kandi umushitsi wigeze kuronka n'ubu yasubiye kudukumbura aza kuturamutsa. None nagomba kubanza kumwakira kuri ino mbonesha kure Hori Kanani TV. Amanda musabe abidondore, naho bamwe amuzi ariko hariho abandi batamuzi, hanyuma kandi acagira kanadusengera kugira twinjire mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Karibu umukozi w'Imana. Murakoze cyane. Imana ishimwe ko tubanye ubundi bwiza. Nitwa Pastor Paul Ndayahoze, ndavi Bugande mu ishengero rya Siloam. Nishimiye kuba kuri Hori Kanani TV. Ni umugisha ntangere mu Kirundi niko bavyita. Turanezerewe cyane rero, turabishimiye. Kaze rero turi mu biganza by'Uhoraho kugira ngo dushobore kuganira. Mana, izina ryawe niryubahwe, ubwami bwawe nibuze, icyo wategekeye uyu munsi Mana ugisohoze. Tugushimiye ko duhaye igaburo ryera ryo jambo ryawe ritunga ubuzima bwacu. Kubagiye kuryumva Mana ribubake, Mana rihindure, ikora impinduka nziza, natwe udushoboze Mana kurivuga kuko ubishaka, kugira ngo Mana ntitugire icyo tugabanya n'icyo twongera, ahubwo dukoreshejwe n'imbaraga z'Umwuka wera. Urakoze kubana natwe muri iki kiganiro, mu izina ryawe Yesu, amen. Amen, amen. Urakoze cyane, turanezerewe Ego. Kwakira. Turazi neza ko ari Imana yagutumye, ngo ntiyo gutuma hama icyo kurungikana. None twagira tugusabe ngo duhe kuri icyo gikamanyi Imana yakurikanye. Murakoze cyane, murakoze cyane. Naje shimiye Imana mu zukuri kuduha ikaze kwanyu, bitweretse urukundo rw'Imana rubarimo kuri Hori Kanani TV. Ni umugisha ukomeye, turabashimiye namwe. Reka tubakire muri aka gakemanyi twahawe n'Imana, tusangire kuko ni ingemu nziza. Kinyarwanda bayita ngo ni ingemu nziza. Ni ubutumwa bwiza budakoze isoni, kuko buhesha uwizera wese gukizwa, yaba umuyuda cyangwa umugiriki. Turabanezerewe rero uyu munsi. Twagize umugisha, n'ubundi dukomeje kugira umugisha. Twaganiriye ijambo ry'Imana, turizera ko rikomeje gukora impinduka kuri twe ubwacu ndetse n'abandi baryumva. Turi hano twaganiriye imbaraga z'ibihe byose, inkomezi z'ibihe byose. Iryo jambo yaraduhezagiye cyane. Nanone twaganiriye imbaraga z'umugisha kuba umugisha. Twongeye kandi kuganira kugira ubuzima cyangwa se ubuzima bw'umukristo. Ariko reka twongereho ijambo twahawe n'Imana rivuga ngo gushika ku Imana yakuvuzeho. Gushika ku Imana yakuvuzeho. Abantu batuvuzeho ibintu byinshi ntibabishikije kandi byiza. Imigambi myiza, ababyeyi bo kuvuga ijambo ryiza, ariko igihe kikabananira ntibabishitse kandi ntako bataba bagize. N'inshuti zawe ushobora kuba zarakuvuzeho ijambo runaka byiza, ntibabishobore kuko ari abantu. Ariko umubyeyi waremye ijuru n'isi ari we Mana yacu, icyo yavuze no kugikora iragikora. Hanyuma niki twakora, ni uwuhe mwanya twahagararamo kugira ngo dushike
kuco Imana yatuvuzeho. Yewe okay, ndumvise uvuze ijambo rikomeye ati umuvyeyi yo kubwira ibintu agukorera bikamunanira kubikora, n'inshuti n'umugenzi yo kubwira ibintu yo gukorera ariko bikamunanira, ariko turabona ko n'Imana hari ibintu dusezeranira ariko bigateba gushika canke ntibinashike, birashika. Dusigurira impamvu ibyo bintu usanga Imana yakwemeye ufise amasezerano ariko ayo masezerano ugasanga aratebye kuyashikamwo, canke hariho n'ijambo ry'Imana rivuga ngo hariho n'abapfa badashitse muri ayo masezerano. Biva kuki? Imana ntigihinduka, Imana ntijya yibagirwa ariko ijya yigarura. Urabyumva neza? Irigarura. Yari yabwiye Eli, iramubwira ngo nzabana nawe n'urubyaro rwawe. Urumva? Nabatambye. Ariko kubera ibyaha bakoze, abana be imyitwarire yabo, yaravuze ngo ndigaruye kuco navuze. Imana rero idusaba guhagarara mu mwanya yishimira ngo amasezerano yacu ibashe kuyasohoza. Kuko iragusezeranya, ariko aho mwasezeraniye igusaba kuhagarara kugira ngo iguhe icyo yagusezeranije. Dufite abantu bavuye mu masezerano rero, kandi ikindi bashaka iby'Imana ariko badashaka Imana. Icyo rero cyabaye impamvu zituma badashobora kugera kuco Imana ibasezeranya. None nta bantu bashobora amasezerano ashobora guteba kandi bitabavuyeko. Amasezerano Imana itanga ntajya ahinduka. Igihe Imana yasezeranije isezerano irarisohoza, kuko Imana itanze isezerano itanga n'igihe cyaryo. Ikibazo rero iyo twitwaye nabi mu masezerano, Imana yigarura ishobora rirasohora rigasanga igihe cyaragusize, waracangirije. Kuko icyo Imana yavuze iragisohoza. Dawidi yagize igitekerezo cyiza, kuko yari umugaragu w'Imana isumba byose, aravuga ngo azayubakira inzu. Kuko ni ikintu hari icyo dusezeranya gukorera Imana, hari n'icyo Imana idusezeranya kuyikorera. Hari amasezerano twe twasezeranyije Imana, hari n'ay'Imana ubwayo idusezeranya kudukorera, biri mu nyungu z'Imana zitari inyungu zacu. Ikibazo abantu benshi, amasezerano atangwa n'Imana aba afite inyungu z'Imana n'izacu bwite, ariko Imana iyaje imbere ikayasohoza ku nyungu zayo. Iyo witwaye nabi rero, Imana igira imbaraga muri wowe, yohari mu rundi rubyaro ruzahagarara mu cyo Imana yavuze kugira ngo icyo yavuze gisohoze muri wowe. Iyo witwaye nabi, Imana yongera kurema muri wowe urubyaro rushobora kuzagera ku cyo yakuvuze. Kuko Imana yabwiye Dawidi ati ntiwanyubakira inzu, umwana wawe niwe uzayubaka. Reka dusome icyanditswe dushingiraho, tumenye aho tugomba guhagarara kugira ngo ijambo rya mbere ririmo baza umenye icyo Imana yakuvuzeho. Uzi neza ko ibyo uzi ari iby'Imana yakuvuzeho. Ega hari abantu bafite amasezerano, nicyo nagira mvuge, bashaka kuba bafite amasezerano atariyo, atari Imana yavuze, ariko hari abantu babivuze ariko bitavuze Imana. Yes. Icyo aho niho hantu ibintu bigoranye. Umuntu arahabwa amasezerano ntahagarare ngo amenye isezerano nahawe ryavuye ku Mana. Hanyuma ni ibihe bimenyetso biriranga ko ari isezerano ryavuye ku Mana? Kuko umuntu ufite isezerano ry'Imana hari ibimuranga, hanyuma hari n'intambara acamwo byerekana ko afite isezerano. Isiraheli baciye mu bigaragazo, baca mu bugaragwa, baca mu butayu, ariko byatumberaga icyo bita isezerano ry'Imana. Soma icyanditswe tuze gusobanura duhagaze mu cyanditswe. Habakuki igice cya 2 umurongo wa 1. Tumve uyu mugabo Habakuki nk'umuhanuzi w'Imana
aho yahagaze kugira ngo agere ku isezerano. haravuga ngo umugororotsi azobeshwaho no kwizera kwiwe. Nzohagarara ngabye ku munara wo guteramirako. Nzahagarara ndavye ku munara. Nkenguze ndabico ari bumbarire. Yego. Nico ndi bumwishure. Kuvyo amaganya yanje. Maze Uhoraho aramwishura ati andika ibyo weretswe. Uhoraho Imana iramwishura. Wandika ibyo weretswe ubyandike ku bisate mu ndome zisomeka. Yego. Kugira ngo ubisoma anyarutse kuko ibyerekanwa bifise igihe byashingiwe kandi byihutira kugishikako ntibizobesha naho byotebagana ubirorere kuko bitazobura kuza ntibizoteba. Ndaba umutima wiwe urishize hejuru ntutunganye ariko umugororotsi azobeshwaho no kwizera. Amen. Haleluya. Uyu ni umuhanuzi Habakuki. Imana yamuhaye amasezerano ariko agira igitekerezo cyagutse muri we cyo guhagarara ahakwiriye ahagomba kureba isezerano. Aravuga ngo nzahagarara ku munara aho nshobora gukora ibintu nka bitatu. Icya mbere aho ushobora kurangiza ushobora kubona. Hari igihe uba mu isezerano tuhagarare mu cicaro kirireba kiryizera kiryiringira. Hari ijisho ryo mu mwuka ridushoboza guhagarara aho tureba isezerano ryacu. Haleluya. Nzahagarara ku munara. Umunara ni iki? Ni mu mbaraga zo kwizera. Kuko biriyambwira ngo umuntu natakaza kwizera umutima wanje ntuzamwishimira. Urumva ko network idushoboza kugera ku rwego rw'Imana yatuvuzeho duhagarara ku munara witwa kwizera. Koko ibyo yaba warabibwiwe, waba warahishuriwe, waba ari inzozi, inzira zose Imana yaciyemo kugwisezerana bigusaba kwizera. Umunara wa mbere duhagararamo udushoboza kureba ic'Imana kuko turakireba tukagisuzuma mu buryo bw'impwemu tukakirinda. Hanyuma wumva ukuntu Imana yamwishuye isezerano nguhaye ryandike mu ndomane zisomwa n'uwo ari we wese. Isezerano rijya ryandikwa ku mitima yo kwizera, uryandika ku mutima wo kwizera rikaba rifite indomane zisomwa kuko icyo Mwuka yavuze naho cyateba. Guteba kw'Imana twebwe nuwa ngo dutekereza ko Imana icyo ishobora gukora igikorera mu gihe twe dushaka. Abantu bashaka ngo Imana yihutishe isezerano, noneho Imana igashaka ngo irikorere mu gihe cyayo. Noneho mu gihe cyayo rero niho tubona umugisha kuruta mu gihe cyacu. Niyo mpamvu yamusezeranyije ngo andika izi ndomane, nurangiza kuzandika umenye ko ibyo byahanuwe naho byateba wowe wabitegereza ukumva biratebye no kubikora izabishitse. Dufite rero ikibazo cy'uko tudahagararaho Imana itwishimira ngo tugere ku c'Imana yavuze. Ndaganira muri iki kiganiro turi kumwe n'umukozi w'Imana, amasezerano Imana itanga afite garanti idashira yakomejwe n'amaraso. Garanti y'amasezerano, kava y'amasezerano ni amaraso ya Yesu. Waca mu bikomeye, waca mu kirere, waca mu butaka, wanyura mu butayu, ntaco bitwaye isezerano kuko Imana ntirinda wewe, irinda umugambi n'isezerano yagusezeranije. Ibyo rero birakurinda bikakubera security, bikubera umutekano kuko igihe cyose uzabaho nta sezerano uzamenye ko igihe cyawe kirangiye. Umuntu ufite imbaraga zo kuramba no kuba afite isezerano. None hari abantu benshi bakeneye ngo bashaka ngo Imana ihite isoza amasezerano yose none hahita caho agenda. Ikimenyetso kigaragaza ko ushaka kwihuta no gushaka kwihutisha amasezerano. Naye ubwayo Yesu yaravuze igihe cyo kugaruka kwanje, naje Yesu sinkiza
kizwi n'Imana yonyine. Hari amasezerano azwi n'Imana ku mpamvu z'umutekano wacu. Haleluya. Kuko Imana ikubwiye amasezerano yose ufite, wakwirara wasinzira kumva ko byabaye. Niyo mpamvu uca mu bigeragezo, uca mu bibazo, uca mu gahinda, uca mu mibabaro ngo bizaguheshe gushayininga, gusa neza ugeze mu isezerano. Hanyuma urindira igihe, ariko icyo gihe kigusaba kuba uhagaze aho Imana yishimira, isezerano ryawe rigakunda. Iyo usomye, twigira imbere dusome Mika, Mika igice cya 6 umurongo wa 8. Dufite ubuzima bw'abantu bageze mu masezerano ariko basinziriye mu masezerano. Umurongo wa 8. Ko yakweretse icyiza icyo ari cyo ga yewe muntu, mbega hari ikindi uhoraho akugomba ko atari ugukora ibitunganye no gukunda, kugira imbabazi no kugendana n'Imana yawe wicishije ubufu. Dore ibintu bitatu cyangwa se 4 muri uyu murongo nkubwira nshuti yanje bizagushoboza gukomera mu masezerano. Abanyeseri bageze iwabo muri Kanani barasinziriye, bubatse amazu meza, bakoze ibikomeye, barangije barasinzira. Dufite abantu basenze cyane bari mu butayu, ariko bageze Imana isoje amasezerano y'imibereho n'ubuzima babayemo, baribagiwe. Bishabuza Imana, birakaza Imana, kandi dore ibintu nka 3 yagusabye biruta ibindi byose kugira ngo ukomere mu masezerano. Amasezerano yawe abana bawe bayakwiremo, urubyaro rwawe ruyasange, ubumugisha mu buzima. Dore ibintu nka 3 Mika yabashe guhabwa. Arimo abwira Abanyesiraheli, yavuze ngo yewe mwana w'umuntu, nakweretse icyiza icyo ari cyo. Icyambere yakweretse icyiza icyo ari cyo, ngo nugugendana n'Imana yawe, nugukora ibyo gukiranuka. Kamvuge no jambo rya mbere. Iyo umuntu ategereje isezerano abaho mu buzima bukora ibyo gukiranuka, kugenda nk'uko bikwiriye, gukora nk'uko bikwiriye, kwera imbuto. Buriya kuvuga ubutumwa ni kimwe, ariko kwera imbuto ni ikindi. Kandi reka nkubwire, abantu ntibagakangwe n'impano n'ibindi bisa nabyo. Oya, ahubwo imbuto. Ushobora kuba utegereje isezerano ariko kwera imbuto riguhesha isezerano byarakunaniye. Ngo barampanuriye, ngo ntibyakunze, bashobora kuba baravangiwe. Icyavuzwe kivuye ku Mana, iyo ukizeye n'umutima wawe ukunze, ushingiye ku ijambo ry'Imana, kuko icyo yavuze Imana iragisohoza. Hanyuma gukora ibyo gukiranuka. Niba ufite isezerano ry'Imana, ihangane ukora ibyo bita gukiranuka, kuko nukiranuka bizaguhesha kwera imbuto zikugeza ku isezerano. Ijambo rya kabiri rishoboza umuntu nanone guhagarara mu mwanya Imana yishimira, ikagukorera icyo yakuvuzeho mu buryo bukoroheye. Iyo urangije gukora ibyo gukiranuka, Bibiliya yavuze ngo icyo Imana yakubwiye ni iki, yakweretse icyiza icyo ari cyo, icyo Uwiteka gushakaho ni ugukora ibyo gukiranuka, ni ugukunda, kubabarira no kugendana n'Imana. Gukunda, kubabarira bigomba kuba ubuzima bw'umukristo utegereje isezerano. Hari amasezerano y'uburyo bubiri. Hari amasezerano y'ibyo Imana yatuvuzeho muri buno buzima turi ku isi, ibizadukorera, ibizadutunga. Iyo ni imigisha rusange, ni imigisha rusange iri mu cyiciro cya mbere. Ibyo Imana yakuvuzeho n'abana bawe n'urubyaro rwawe n'igihugu cyawe n'umuhamagaro wawe ugomba gukora kuri iyi si. Hari isezerano nyamukuru itorero ritegereje ryo kugaruka kwa Yesu. Haleluya. None aya masezerano tubayemo afata ku buzima n'imibereho ashobora kugusinziriza, kutatekereza ku isezerano nyamukuru ryo kuzabana n'Imana.
niyo mpamvu abantu benshi bafite itiro, mu kirundi mu itiro ibitotsi, ariko Imana yambwiye ngo muri uyu murongo icyo Imana igushakaho kigira kabiri ni ugukora no gukiranuka no kugendana n'Imana. Haleluya, haleluya. Kuko uyu murongo gukora ibyo gukiranuka no gukunda kubabarira no kugendana n'Imana, dufite abakristo badakunda kubabarira. Imbabazi ziwe zirasaba izindi mbaraga. Nimba Yesu yaratubabariye ntajo dutanze, kubabarira umugabo wawe, ukabarira umwana wawe, ukabarira mugenzi wawe umuturanyi, biragusaba iki? Ikindi kiguzi Yesu yatanze niki yagusabye kugira ngo kubabarira. Hanyuma kubera kubaho utababarira byadindije kwinjira mu isezerano. Kubaho utababarira bidindiza amasezerano. Kuko iyo utafite umutima utababarira, none se bageze mu isezerano wobabarira, none kubonye imbaraga zo kubakandagira no kubashira hasi no kubananiza, ariko Imana igucisha hasi ngo izakuzamu. Ikimenyetso kizatuma umuntu azamuka cyane ni uko uzaca hasi cyane. Iyo uca hasi cyane, uca bugufi, biguha umurongo wo kuzazamuka. Buriya urwego rwo gukomera rurangana n'ibigaragaza umuntu acamo. Haleluya. Abantu rero bitirirwa izina ry'Imana, tugomba kuba mu buzima bubabarira, dukunde kubabarira. Ijambo rya gatatu, tugendane n'Imana. Twagendanye n'abantu batubuza umurongo. Kankubwire buriya amaguru ntabwo ajya yoba. Amaguru ntayoba, hayoba ibitekerezo. Haleluya. Amaguru ntabwo ari ibirenge biyoba, hayoba imitekerereze. Iyo uhuye n'abantu bafite imitekerereze yayobye, barakuyobya. Ariko iyo ugendanye n'Imana, ugira imbaraga zo kugera kure. Nushaka kugera kure, uzajyane n'Imana. Haleluya. Wibuke Mose, Imana imuhaye isezerano ryo kujya kuzana ubwoko bw'Imana. Yaramubwiye ati njyewe rero turajyana. Ndabazi Abayuda, nizi kwa Farawo niho nakuriye, nize amategeko ndahakurira ndahazi, ariko ntagendanye na ubumenyi bwanjye ntibuhagije, ubutunzi mfite ndibuhagije, ishuri nize ntibihagije kujya kubwira ubwoko bw'Imana ndetse na Farawo ngo abarekure tujyane. Dufite abantu basize Imana bibwira ko bagiye mu masezerano. Izo ni imbaraga zituma umuntu adabasha kugera ku cy'Imana yamuvuzeho. Kugendana n'Imana, urugo rwawe birasaba ngo ugendane n'Imana, mu muhamagaro birasaba ngo ugendane n'Imana. Nugendana n'abantu bazagutanzira, bazakurwanya, bazagupfobya, bazakumanura. Nugendana n'Imana, Imana izatanga imbaraga zizagushigikira, uzazamuka. Twagendanye n'abantu tuzi aho batugejeje. Reka no muri ubu butumwa hari abo tujyana mu butumwa bakabwangiriza. Ubu umukozi w'Imana hari igihe ugira ubwoba bwo kujyana n'umuntu. Nibo babandi bakora amanyanga. Iki kintu gikomoka he, kiva he? Twakabaye dutanga ubutumwa Yesu yatanze, kuko nibwo twahawe. Ijambo rigira gatatu nanone ni uguca bugufi. Amasezerano biradusaba guca bugufi. Ngo muzi Imana yamvuzeho, ngo ariko ngo muzi amavuta afite, muzi ibitangaza Imana yankoresheje, muzi none umuntu aho kuvuga Imana arivuga. Rero bigateza akavuyo mu buzima wo kutagera ku Imana yakuvuzeho. Haleluya, haleluya. Nugira imbaraga zo guca bugufi, Imana izakuduza ikuzamure. Ikandi idashingiye aho ukomoka, idashingiye ku curico, ishingiye ku cyo yakuremeye, birahagije Imana kukuduza. Witinya akababaro waciyemo, witinya amateka wavukiyemo. Oya, sigaho gutinya amateka. Oya, Imana niyo nyiri ubuzima. Biragusaba kwitunganira kugira ngo winjire muri network y'umugisha. Hanyuma iyo umuntu rero ategera isezerano, hari indangagaciro zimuranga. Hari indangagaciro zimuranga. Kuko Imana ntiyaguhaye isezerano
niyo umuntu akubwiye ngo nzagukorera iki bigusaba guhura inshuti, none se ubaye umwanzi we yagisohoza. Hari indangagaciro zituranga. Indangagaciro ya mbere iranga umuntu utegereje isezerano ngo ni ugukunda Imana n'umutima wawe wose. Gukunda Imana n'umutima wawe wose, n'ubwenge bwawe bwose, n'imbaraga zawe zose. Icyo gihe uba ufite indangagaciro igera ku isezerano. Icya kabiri kiranga umuntu utegereje isezerano, indangagaciro ya kabiri ni ugusabana n'Imana. Uzi impamvu tudasabana n'abantu mu mahoro no mu byishimo? Nuko tudasabana n'Imana. Kuko icyo upfa n'abantu nuko hari icyo wapfuye n'Imana. Ntacyo wapfa n'abantu utagipfuye n'Imana. Mbere y'uko ugira icyo upfa n'abantu nuko hari icyo wapfuye n'Imana. Hari ukuntu mutumvikana n'Imana. Iyo ubaye mu buzima butumvikana n'Imana ntiwakumvikana n'abantu. Ariko n'uba mu buzima busabana n'Imana. Aburahamu, urugero rutoya, tudufite umwanya wo kuja mu byanditswe cyane, ariko turabivuga muri aya magambo. Aburahamu umunsi yari ku irembo yabonye abagabo batatu baje we mu rugo, arabakira kugeza ku rwego basangiye, barasangira, baraganira, barasabana. Mu busabane bwacu n'Imana dusabana mu masengesho, dusabana mu ijambo, dusabana mu mirimo dukorera Imana. Icyo gihe dusabana n'Imana, Imana itubwira ibanga ry'icyo yatuvuzeho. Ikindi idusohoreza, ikaduha na time y'ukuntu izasohoza icyo yatuvuzeho. Impamvu utazi igihe cy'icyo Imana izagukorera nuko utasabanye n'Imana. Haleluya, haleluya. Imana idushoboze dusabane n'Imana tugere ku rwego tumenya. Baramubwiye igihe nk'iki uzoba ukikiye umwana witwa Isaka. Byavuye mu busabane yagiranye n'abagaragu b'Imana, ariyo Mana yari iri muri ba bantu. Kuko marayika yasubiyeyo, babiri barakomeza i Sodoma kujya kuhakora umurimo. Icyo bita gusabana n'Imana ni imbaraga zidushoboza kugera ku cy'Imana, ni karakita, ni imibereho, ni ubuzima tugomba kubamo kugira ngo twinjire mu masezerano yacu. Icya gatatu nanone, indangagaciro ya gatatu idushoboza kugira ngo tube mu masezerano. Hari ukuba mu isezerano no kugera ku isezerano. Indangagaciro ya gatatu ni ukugendana. Nayivuze hariya, ni ukuvuga ngo urugendo Iburahimu yakoze rwo gusohoka mu nzu akajyana n'aba bakozi b'Imana, rwa rugendo bamubwiye ibanga, nawe abasaba icyo gukora. Niba mugiye Sodoma kuharimbura, hariho umugaragu w'Imana witwa Loti, mwabasha kumurengera? Yatereye ku bantu 50, aramanuka. Baravuga ngo umukiranutsi niyo yaba ari umwe tuzahamukura, ariko gahunda twajyanye tuyisoze. Reka nkubwire, niyo waba uri umwe muri uwo muryango uvukamwo, niyo waba uri umwe muri iryo shengero usengeramwo, niyo waba uri, pfa kuba uri mu imbaraga z'Imana, pfa kuba usabana n'Imana, pfa kuba ugendana n'Imana. Ibyo ni ubuzima buzakuranga ukagera ku cyo Imana yakuvuzeho. Imana ikugirire neza, Imana ikufashe. Zakariya yandikira ijambo, aravuga ngo yewe Zakariya, si kubw'amaboko yawe, si kubw'amaboko yacu. Nta yandi maboko dukoresha ngo tugere ku isezerano. Ni ukwizera, ni uguhagarara muri ibyo bihe tuvuze, Imana igakora itangaza. Yaravuze ngo si kubw'amaboko yawe, ahubwo ni ku mbaraga z'Umwuka Wera. Iyo dufite imbaraga z'Umwuka Wera, ibyo tuvuze birashoboka. Iyo ufite imbaraga z'Umwuka Wera bimanaginga ikintu n'ikindi mu buzima, icyo gihe ugera ku cyo Imana yakuvuzeho. Iravuga ngo yewe wa musozi muremure we, hari imisozi iri mu buzima bwawe yakubujije kugera ku masezerano. Reka nkubwire, amasezerano y'Imana umuhanuzi ashobora kuvugira aha, isezerano riri aha ngaha. Bigusaba kumanuka iyi misozi ukayiduga, ukayimanuka, ukazamuka. Wowe hari igihe baguhanurira cyangwa se Imana ivuga icyo igomba kugukorera, ukumva ko wahise uhagarara muri no dimansi. Isezerano ry'Imana tiricibwa inzira, ariko rigira inzira zayo. Haleluya.
nimba ufite isezerano ry'Imana ihangana ntaco kwitanga umugambi uzamanuka imisozi uduga iyindi ariko uzabona imbaraga zizakugeza ku isezerano niwizera ugakora ibyo gukiranuka ukagendana n'Imana ugaca bugufi n'imbaraga zizaduga imisozi zikazamuka iyindi niyo abantu bohawe kugwanya ahubwo isezerano ririhuta kuko nibo bakwinjiza ku isezerano. Reka nkubwire mu buzima hari abantu nka babiri Imana izana mu buzima bwacu. Hari abaza kutunaniza, nabyita ko ari kutunaniza, kutugerageza ngo badukangure tubashe gusenga. Yego hari uza mu buzima bwawe kuguhagarara imbere no kukurwanya kugira ngo bigukangure ubashe gusenga. Nimwemere ibigaragazo mucamwo bibakangure kuko hatabayeho ibyo wakwirara ugasenga uhumirije utazi aho ugana utazi aho ujya. Hari ibigaragazo biza mu buzima, kurwara, kugwaza abana, ibyo byose iyo bije mu buzima kugira ngo bikunanize ni ibigukangura. Hari umuntu uza mu buzima akakugerageza, hari umuturanyi, hari icyo kugerageza ariko icyo ni ikigukangura kugira ngo ube maso. Hari n'uza mu buzima azanywe n'Imana noneho kugutera inkunga. Haleluya, haleluya. Mu masezerano Imana iguhuze n'uwo muntu. Dukeneye umuntu mu buzima uzanywe n'Imana gusapotinga umuhamagaro wawe, kuzamura impano yawe, gushigikira umuhamagaro wawe, gushigikira urugo rwawe, kuzamura business yawe, kuzamura igitekerezo cyawe. Hakenewe uzanywe n'Imana. Imana itanga abo bantu bombi. Iyo ikizamini cya mbere ugitsinze, icya kabiri kiritwara kigasobanuka. Haleluya, haleluya. Urwego ugaragazwamo ni rwego uzadugamo. Humura, Imana iri kumwe nawe. Witinya, icyo Imana yavuze izagisohoza nuhagarara mu mwanya. Dusoza soma Abaheburayo igice cya 11 umurongo nza kuganiraho nabashije kuganiraho kare. Iri jambo rihora rinubaka cyane. Igice cya 10 umurongo wa 38 tubashe gusoma aho hantu. Ndasoma mu izina hera ku 37 ugeze 39. Kuko hasigaye igihe gito cyane. Haracyasigaye igihe gito cyane. Kandi ubwiraze. Kandi uzaza azoza ntazoteba. Azoza ntazatinda. Ariko umugororotsi wanje. Ariko umugororotsi umukiranutsi azobeshwaho no kwizera. Azobeshwaho no kwizera. Niyo njorora. Nasubira inyuma ntazohimbara umutima wanjye tuzamwishimira. Ariko twebweho ariko ntituri mu basubira inyuma, turi mu bo bizera. Haleluya, ugakizwa. Amen. Umukiranutsi wanjye azabe nubona amasezerano yatevye uzabe mu buzima bwo kwizera. Nubona icyo Imana yakuvuzeho kigize intambara uzabe mu buzima bwo kwizera. Nubona isi yaguhindutse, ibihe byaguhindutse, uzabe mu buzima bwo kwizera. Kuko nusubira inyuma umutima w'Imana tuzakwishimira. Ariko birayambwiye ngo ariko twebweho abakomeje kwizera, abakomeje kugendana n'Imana, abakomeje kumva Imana. Reka nkubwire kandi mwene data, ubuhanuzi ku buzima bwawe, ubuhanuzi bwuzuye bugomba kuba bufite ibintu bitatu bikomeye. Haleluya. Message y'ubuhanuzi igomba kuba ivuga iby'ijuru. Iby'ijuru, ukumva amakuru y'ijuru kandi ashingiye ku ijambo ry'Imana. Igihe cyose uzohabwa ubuhanuzi bw'amasezerano budashingiye ku ijambo ry'Imana, uzamenye kuko ubwo buhanuzi ari amakuru gusa. Uzamenye kuko ari inkuru gusa. Ijambo rya kabiri, ubuhanuzi bugomba kuba bufite imbaraga z'ibyururutsa umutima. Abantu babateye ubwoba, abantu barabahahamuye, murapfuye, murashize. Ubuhanuzi bugomba kuza bufite ihumure. Nibwo buhanuzi buva ku Mana. Ikindi cya gatatu, bugomba kuza bufite imburo, impanuro. Kora iki, ibihe bizaza hazaba iki, mwitware gutya. Ubwo nibwo buhanuzi. Bugomba kuba bufite icyerekezo. Imana iguha umugisha, iguhuze n'umuhanuzi bushingiye ku ijambo ry'Imana, bwubakiye ku ijambo ry'Imana. Usenge uhagaze mu mahame y'ubuhanuzi bwubakiye ku ijambo ry'Imana. Amasezerano yose Yesu yarayakomeje
mu ijambo rye no mu maraso ye. Ijambo ry'Imana rituganza, duhagarare mu z'ukuri ku masezerano icyo Imana yavuze izagisohoza kidatinze mu gihe yateguye. Imana izagisohoza. Humura, Imana iri kumwe nawe. Humura, Imana izagufasha kandi izasohoza icyo yavuze. Murakoze cyane. Mugisha cyane. Hallelujah. Ese ko ry'ukuri umuntu afite isezerano ntakwiye kugira ubwoba. Yego birwanya isezerano ntibizobura kuza mu buzima bwacu, ariko uwihanganye azoshika mu vy'Imana yavuze. Rero urakoze cyane, reka dusubire tugusabe udusengere turangiza. Yego urakoze. Mana mu izina ryawe Yesu, ndagushimiye Imana nyiribihe itegeka byose. Mana uduhaye ijambo nk'impinduka ry'ibihe byose mu buzima bwacu. Mana yanjye uduhe guhagarara hame wishimira tugere ku isezerano wadusezeranije. Hari isezerano udufitiye ubuzima bwacu n'imiryango yacu n'ibihugu byacu n'amashengero yacu. Mana nyiribihewe, ndasabira bose abari mu masezerano yawe, mugabo n'abavuye mu isezerano. Mana, hari imbabazi zongera kubagarura, hari ubuntu bwagongera kubagarura, hari neza yawe yongera kubagarura. Mana, bongere binjire mu masezerano, ingo zubakwe, imiryango yubakwe, ibihugu byubakwe, amasezerano yawe Mana, amashengero yubakwe, abashumba bongere bahagarare mu mwanya wawe, abatambyi bahagarare mu mwanya wawe. Mana yanjye, wongere ukora imirimo n'ibitangaza ubikoresheje ijambo waduhaye Mwana. Umugisha abakurikirana iri jambo mu miryango yabo, mu bikorwa byabo, buri wese Mana icyo akora cyose n'icyo ategereje mu biganza byawe Mana ukimuheze. Intambara bacamo urazizi, ariko Mana waravuze ngo aho tuzanyura hose uzabana natwe, niduca mu migezi ntizadutembana. Data, imigezi ntiyatubuza isezerano, imiyaga ntiyatubuza isezerano, naho imitini itatoha n'inzabibu ntizere, bagahingira ubusa imyelayo, amashuri n'ibindi byose Mana, imirimo ikabura, nta kabuza ko twakwishimana n'Imana. Muri ibyo Mana uduca inzira bigakunda, abadafite imirimo yibahe binjire mu masezerano. Buri wese Mana hagarare mu mwanya we, ategerereze mu mbaraga zo kwizera, agere ku cyo wamuhaye. Ndagushimira ko ijambo ritanze kuri Kanani Holy TV, imbaraga zawe zikora imirimo, kuko hano umuyoboro ukomeye. Mana, kora ibikomeye mu mashengero, kora ibikomeye mu ngo zacu, impinduka ziboneke, tugere ku cyo wavuze mu izina rya Yesu. Amen.